Ndasoje abadukurikiranye mbabwira nti mwongeye kwirirwa, abari hanze y'igihugu, abari mu gihugu, mwese ndabasuhuje. Iyi mihanda ko yahiye! Hari inkuru iri gucicikana kuri iyi mihanda y'umukobwa witwa Jackie baherutse guterera ivi. Ibintu byacitse ngo Jackie bamubenze, yatandukanye n'umusore bakundana. Ese kuri iyi mihanda byifashe bite? Mureke dutangire turebe kuntu Jackie bamutereye ivi, kuntu byari ibyishimo, byari n'ibirori. Tubanze tubirebe, tugaruke tugira icyo tubivugaho. Ugomba kwica inyota kugira ngo nze uramize n'icyo kurya. Ngira ngo arimo kumuhobera akamubwira ngo ndagukunda, ariko n'ubundi uzaba uwanjye. Igihe cyose gishize nahisemo, ngira ngo hari ibindi bintu bigiye kuza. Muve mu nzira, mwigire inyuma. Congratulations, congratulations. Baje kuhatwika rwose, harakomeza harashya. Congratulations. Congratulations, congratulations. Ntabwo bisanzwe, ntabwo bisanzwe, ntabwo bisanzwe. Hey. Mwishimire. Ntabwo ari amarira, ntabwo. Say yes. Say yes. Murabibona, byakomeje ari ibyishimo cyane mu guterwa ivi kwa Jackie. Abantu bari bishimye, bari muri ibyo birori. Reba amarira yari arimo, ukuntu byari bimeze. Say yes. Wahaguruke. Say yes. Say yes, say yes, say yes, say yes, say yes, say yes, say yes. Ah, mumuhe amashyi, mumuhe amashyi, mumuhe amashyi. Ngira ngo Steve abashije gushyiraho umukono. Ubu ngubu Uwase Sharon. Mu byicaro byabo. Bambi, umukobwa Jackie w'Abanyarwanda yari yaberewe, murabona ukuntu yasaga neza. Abatari bazi ko ngira urukundo, ko nta rukundo actually, abatari bazi ko ngira urukundo, mu by'ukuri ndarugira, kandi uyu niwe mukunzi wanjye muberetse nk'Abanyarwanda. Ndi umukobwa wanyu, ndi umwana w'igihugu, nkunda igihugu cyanjye, nkunda Imana, nkunda Abanyarwanda, yaba abari hanze y'igihugu, yaba abarimo hano mu gihugu cyacu, ndabakunda cyane. My husband, I love you so much. Umugabo wa Jack aragira ati Jack ntabwo yamfataga neza. Mbega kumiro! Naniye kabisa ukuntu byagenze, ni wa muntu sha. Mana yanjye, ndicuza njyewe kabisa. Abo bose nta kintu bambwiye, kuko ntabwo bandemye, ntabwo bangaburira, nta kintu na kimwe bankorera usibye kunca intege no kunshwanyaguriza umutima, umurara nkaba uwundi ikindi. Jack aragira ati ni umurara, umugabo we ni umurara, bahuye ari abarara. Urugo rwakubakwa n'abarara se ubundi bikavamo? Jackie yarananiye kabisa. Ukuntu byagenze, ni wa muntu aba ashaka ngo abe umuyobozi. Kwibaza se umuntu araba umuyobozi, narangiza unamutunga, umushyiremo amafaranga, yabona kuyobora se? Ibyo bintu birashoboka? Kandi inabi akunda gukoresha mu kanwa ke nicyo kintu cya mbere twapfuye. Akunda kuvuga nabi, akunda kwereka umuntu ko ngo yitunze ntawe umutunze. Ugashyiramo amafaranga, umuntu yarangiza akanakubwira ngo nditunze muri no mujyi wa Kigali, ngo njye nireze kuva mfite imyaka 12, sinzi, akavuga amagambo nka miliyoni mu isegonda. Icyo kintu cyananiye gufatiraho feri kabisa. Ndavuga ni wapi kabisa, ndacyanga nanjye, ndakirwanya, turatsindagira kugeza igihe nafatiye ibya ebana inzira. Umugabo wa Jack aragira ati namumenagamo amafaranga. Ariko umukobwa agashaka kuntegeka, akavugira hejuru. Umurundi yaravuze ati: "Sinovugira hejuru." Ubwo se urwo rugo rwari kubakika? Mureke dukomeze twumve iyi story ya Jackie, nyuma tuze kugira icyo tubivugaho, turebe nk'umukobwa w'abanyarwanda ukuntu yari akwiriye kwitwara. Ndigendera, ndamwihorera. Man, umuntu udashobora kumva ngo amenye ngo ni igitsina gore kigomba kugandukira umugabo, umugabo amukunde yego, ariko nawe aganduke, ye kumva yuko yasuzuguye umuntu ashaka kunshishamo ijisho. Naravuze: "Wapi, nanjye iwacu si uko nguko dutegekwa kabisa." Niruka. Arimo arabyanga ngo ko tutabivuga, urumva, ngo ko tutabishyira ngo muri social media, kandi ariko biriya bintu yigira social media babimenye umuceri ukameneka. Waba ureba bamwota. Ariko reka, uretse we nzakura, ntugire ikintu urabura. Reka manze mare gukuraho imyenda yanjye. Turimo turavugana uburyo agomba kunyohereza ibintu byanjye, amare kubimpa. Noneho uyu mugabo wa Jack waranyemeje ngo nibabe baretse kubivuga, ngo abanze akureho imyenda. Uzi ko uyu mugabo ashobora kuba yatinyaga Jack ahubwo babana we? Ndumiwe. Bana dutandukanye neza, dusezeranyeho, tuwumene hasi. Antukire ukuri, noneho antuke, nanjye njyeyo, nanjye ewana mbishyire hasi. Nabimubwiye kandi naramubwiye ni kandi rimwe ibyo uzavuga kuri kamera nanjye nzasubiraho mbivuge. Ntabwo urambona, ariko umunsi umwe uzambona nayo. Sha mana yanjye, ndicuza njyewe kabisa, ndicuza amafaranga yanjye namariye kuri uriya mukobwa, akabyima agaciro, agashaka kunyereka ko ari we wadanje kandi nta budanje aragira. Naramubwiye, wowe wivuga ngo uri umusitari, ntabwo uri umusitari. Uri umusitari wa hehe se? Wamenyekanye mu bikorwa bihe, mu bihe bikorwa? Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko. Ba Knowless turabazi ko ari abasitari, baririmbye indirimbo zifata imitima y'abanyarwanda. Wowe ni iki wafatishije abanyarwanda? Ni iki wakoze se? Biriya warase kuri kamera nibyo byakugize umusitari? Nta busitari ufite. Nambwiye genda gahoro, nta busitari ufite wowe. Ibyo wigira ubundi se abana ntibarimo kuzamuka platform? Ntabwo bose afite imyaka 2 akijya kuri platform, abantu bakimukurikira, azabikurahe? Ngaye nguko rero, Jackie murabizi ko atajya aripfana. Ibiri kuri uyu muhanda murabyumvishe ukuntu bimeze. Mureke twitege Jackie noho ukuntu araza avuga. Ewana, ni ibintu biri show bitwika. Ubu rero mana yanjye, Jackie, ndagukomeje wihangane. Nimba ari byo koko umusheri wawe mukaba mwatandukanye, nta gihe mumaranye, sinzi nimba ibyo ari kuvuga nimba ari ukuri koko. Dukeneye ukuri kuvuye muri wowe Jackie, nimba mwatandukanye. Ese kuriya kuntu nimba ari kugenda kuvuga yuko washakaga kumuha amategeko yawe, yuko washakaga ko agendera ku murongo wawe, dukeneye kuza utubwira ukuri nyako. Nimba koko ari byo, ntabwo byaba bikwiriye. Bikubwiye kare, ntabwo byaba bikwiriye. Umugore iteka aca bugufi, umugabo agafata iya mbere, bakumvikana. Bamara kumvikana, urugo nibwo rubasha gukomera. N'abandi batubwire muri comment, ariko ndumva bino bintu bidasanzwe. Mwakoze kudukurikirana, turagenda tubagezaho amakuru uko bimeze, uko umuriro uri kwaka kwa Jackie, cyangwa se nimba Jackie atubwiye nimba ari prank. Ariko ndatekereza ko ino atari prank. Ibaye ari prank ntabwo byaba ari byiza, baba badukoze nabi. Ariko reka dutegereze Jackie icyo araza gushyira kuri ino mihanda, tuze kumva amakuru nyayo koko ya Jackie, ukuntu agiye kutubwira nimba ari byo. Jackie, komera, nta wora duha ukuri kose. Inshuti zanjye munkurikiranye, mukomeze mudukurikirane, turabakunda cyane. Ciao ciao.